None se nga twarahuye. Waramubonye? Naramubonye. Afite amabuno do agenda yinyuma. Umva ese ugira ngo abagabo urabizi dukunda iki kibuno. Do ubonye ukuntu amabuno agenda yinyonga. Ceceka, narabibonye byose. Ariko se nga koko nk'umuntu ureba kure, urabona uriya mugore uzamutungana abasore bari hanze? Umva, kubera uriya mugore wanjye uburyo yanyiraseho, niyo mpamvu nanjye nyine nategereje kuzana umwana mutoya ucira amazi, mbese azakwereka cyane kuko abana b'abakobwa bari Oya, gucira amazi arayacira, ariko ariya mazi ntabwo uzanywa do. Ese nzayasangira nande? Ninde tuzatumufatanya? Yo, umva, uzajya ucaca nujya ku kazi wirata ngo ugiye ku kazi, wiriwe ku kazi, rutahe nka batatu cyangwa bane, nuza akwakire chéri wanjye, chéri wanjye, chéri wanjye, ndagapfa sha. Uzamera uzagenda nka ya funi ihese. Bisigaye bimeze. Ntabwo byoroshye muri iki gihe, ni bake iyo bashakanye na wakwishakiye umugore ukuze uri uyengayenga imyaka yawe, wifite nka 40, ko bahari beza beza rwose. Kuri yaba amaze kumenya ubwenge, akubaha, nawe ukamwubaha mu kubaka. Ngarama, waretse kwishyira mu byo Ariko se bize nga uriya mwana mukuru we wabigizemo uruhare kugira ngo mubone? Nawe nta mugabo agira. Oya, yaramwirereye, yamureze neza. Mbese burito ko avuye kwiga hanze i Burayi aje mu Rwanda vuba. None se icyo nicyo kizatuma mwubakana? Ngarama, ko murankugira inama ukaba waranze, warebye Ngarama rwose kuriya ni umwana akiri muto. Ese ubwo ubundi uribuze mushwanye gato akajya kuririmba? Byita kwisazura yewe. Ariko wowe wabaye ikibize Ngarama? Ushaka Ubu urashaka ngo njye kuzana igikecuru tungana? Ntungana nyine. Ariko na ba sogokuru na ba sogokuruza ntabwo uzi ko bisazuraga akazana akana? Kera itegeko batararihindura, si uzi ko ubu bashyize ku myaka 20? Ubundi kera 15. Erega kera ibintu byateye, muri iki gihe byari bitaraza. Ngarama, rwose ibya kera n'ibyo ubu ntabwo ari kimwe. Ariko uzi ko uriya w'umwana ukiri muto y'umurongo urongera ukaba umusore. Oya, reka nkwereke. Ukisazura. Niba utemera inama zanjye, Ngarama, si ubwa mbere nkugiriye inama, si n'ubwa kabiri, si n'ubwa gatatu nkubujije uriya mugore. Shaka umugore mungana. Nimba utemeye gushaka umugore mungana ngo muhuze ibitekerezo, mwubake, muzasazire rimwe, Ngara, isigarire mu rugo. Nzemera nsare nanjye. Oya, uriya uzasare. Ntabwo namuvanaho amaboko, nzemera nsare. Oya, ibyo nakwemera ni ibyo. Genda giye, sinzabazwa amaraso yawe. Uzagwa mu kinogo kandi ntabwo uzikuramo, kandi uzabibona, Ngarama. Karibu. Muraho. Muraho. Karibu. Star. Karibu, Ngarama. Ni star iteze mwana. Ni byiza. Se kugumya kurushaho kumera neza. Oya, ni ibisanzwe. Haguruka. Ni Numvaga ibisanzwe. Kugumya kumera neza bimeze bite? Ni sawa. Ni ikibazo urugo? Ni ibisanzwe. Ni ibisanzwe, ntabwo ari ibisanzwe. Ni ibisanzwe. Abantu benshi barumiwe, nawe uti ni ibisanzwe. Abo uti mfite ibivumbikisha ahangaha. Oya, ntabyo. Ntabyo. Okay, nawe mumeze neza? Eh, tumeze neza. Ariko nabibona Bimeze bite? Ya mu isura y'ahantu hose mumeze neza. Yewe rero uramuzi, bimeze bite? Reka iwanjye nanjye. Affaire. Oh. Affaire narayirangije. Sure? Yego. Ubu umuti warawuvuguse neza neza, urawurangiza? Haguruka muhamagare agusuhuze. Biju! Biju! Abe. Ngwino usuhuze umushyitsi. Ese yaraje hano? Ego. Ubwenge reka, niyo mpamvu gukundana. Umwana mweruka akiri muto Biju. Wow. Wowe Abe. Ni sawa. Warakoze se bigeza? Cyane. Mama nangaye. Dani, Oui, nashoboka se? Ni Biju se? ni Biju. Yarakoze. Biju? Okay, noneho reka mbe hari utuntu ngiye kuba ndi gutunganya. Ndaje. Ariko ntutinde. Cyiza cyane. Biju? Warakuze waye igikobwa cyiza. Evana. Cyane. Urashimishije. Murakoze. Biju? Wow. Ndakwishimiye. Okay, nanjye nuko. Cyiza cyane. Ikinyabupfura ufite. Ikinyabupfura kidasanzwe. Ikinyabupfura rwose gishimishije. Rega. Ni mu gihe. Buriya iyo warezwe n'umuryango mwiza. Ubundi ukora ufite ikinyabupfura cyiza. Rero njye nitwa Mbanyita Ngarama ariko ni naryo zina ryanjye. Ngarama waba uzi uwo ari we se? Wigeze wumva bamuvuga se cyangwa hari aho umwumva? Yego ndakumva nyine sister ajya kuvuga cyane. Ufite imishinga myinshi. Sure. Sana. Sinzi niba Garanseri yarakubwiye. Yego. Mwarabiganiriye? Yego aribyo twaganiriye. Ubundi umukobwa mwiza nkawe ndakeka yuko ngomba kujyana ahantu hatari hano. Mfite imitungo za Costa Rica. Yego. Nabaye se kandi mu rugo ari aha ngaha. Nanjye ndi umunyarwanda. Kandi u Rwanda ni urwacu. Ariko ntabwo bivuze yuko tugomba kururaramo. Mfite imitungo, mfite hoteli Costa Rica. Ndumva ugiye kuharuhukira byaba byiza kurusha aha ngaha. Okay, sha ntacyo bitwara. Sure. Yep. Nkunda yuko utarushye. Izo ngara uraho. Naho neza. Amakuru. Neza. Uraho umeze neza ndakubona. Ndaho rwose ndakomeye nk'icyuma cy'inyundo nubwo nshaje. Ndabibona. None se hari akantu ushaka kukwibariza. Kari wowe inshuti ya Ngarama inama wamugiriye ni iyi. Ngo ni jewe. Ikintu uheruka kuvugana ukamugiramo inama. Ngarama se kuko Ngarama ko tuganira byinshi. Koko ni inshuti yanjye magara byo. Ariko tuganira byinshi ugenda wanyibutsa uko giye numva ibyo tuganira ni byinshi sinabona naho mbihera mbivuga. Ntabwo mwigeze muganira ikiganiro kirakiranye no kuba yareka gahunda yo gushaka mumuranye ashaka kumurangira ukabimubuza. Ariko simba naramubujije kuko urabona Ngarama akwiranye n'uriya murumuna wawe koko hariya ngo nuko afite ngo amataye. Kubera iki ushaka ko murumuna wanjye atabona umugabo agumirwa hakasaza by'iki gihe byabaye bi. Urashaka uruka? Kuki ushaka kwivanga mu byayo? Wese kwivanga mu byanyu buriya koko n'uwapima agashyiraho umunzani cyangwa se imbaho y'amazi. Uya wasanga Ngarama akwiranye n'uriya murumuna wawe. Umva nkubwire twebwe n'iduru zacu dushaka urumva urabona ko Ngarama afite amafaranga arajojoba twebwe n'amafaranga dushaka kumukuraho none nawe urimo urabyivangamo kubera noneho murashaka kumukura ibyinyo nyine. None se muzakoresha ikorewa muzakoresha ipensi cyangwa n'inyundo? Ni diru zacu ntabwo dushaka kuzivangamo saza by'iki gihe ntabwo no ni diru zacu dushaka. None se muragira ngo mbigire ubu nzoye kugira inama umugabo kumugira inama yo kureka gushaka undi mugore bivemo ahubwo mushyigikira mushake. Nawe ntiwahomba. Nawe ntiwahomba. Hari ikintu arakana muzamase. Umvaga nawe ra nase wawe ntago wabonaho. Ariko Jani reka nkubwize ukuri kuvugisha ukuri n'ibyica umutumirano. Ntabwo nzemera ko Ngarama arongora murumuna wawe nubwo wancira izosi. Ariko ibisaza by'iki gihe byabaye bite koko? Umva nkubwire, Oya, umva nta jya umenya aho n'amagambo. weretse kandi bizabuzicuza. Ntabwo nzicuza njyewe, ntabwo nzemera ko Ngarama arongora mushiki murumuna wawe rwose. Nakwemera nkahagwa njye, ntabwo nzabyemera. Bizaba. Oya, ntabwo nzabyemera. Mbwire, njye ndemera kukumva 300. Rakaraka. 300. Ayo se njyewe ubwa nyakwereka ngendana njyewe.